ntabwo twahise tubyumva urumva ko ubwo twibwiraga ko twebwe tunyazwe. Uyu ni Kabengaye Dizo, umwe mu baturiye parike ya Gishwati, ni mu mudugudu wa Kinihira, akagari ka Rukarara, mu murenge wa Kigeyo ho mu karere ka Rutsiro. Edison kimwe na bagenzi be bavuga ko ibikorwa byo guhinga muri iyi parike ndetse no kugororera ari byo bikorwa bakoreragamo kuko batari bazi ibikorwa byo kuhabungabunga. Ubwo twatangutse tudafite aho duhinga, ubwo tuza kuri tema tubanyamishwe tuzi ko mutuye gushaka amasambu yo kubaho, ntabwo twari tuzi akamaro k'ibihuza k'ishyamba. Oya, ntatwe ubwacu ntitwari tubizi ko turi kwangiza, ahubwo aho baribungabunge twahise tubona yuko ahubwo urya ishyamba rifite akamaro. Oya, ahubwo nta n'uwatinyuka kujyamo, ahubwo numvishe n'utekereza kujyamo, namukangurira kutajyamo kuko ashobora kuyama akangiza ibidukikije kandi atari byiza. Ishyamba ritarabungwabungwa, hari ba rushimusi bari barituriye bajyaga gutemamo ng'ibiti byo gutashya, abandi bakajyangiza bakatwika amakara, abandi bagacukura amabuye muri rusange mu kavuyo. Ariko buno aho ubuyobozi bwegereye abaturage buno ndabikibaho, icyo gihe usibye ko bwari ubujiji buno, mbese ibyatezaga igihombo leta twe tutabizi, ariko n'umuturage ndamusarura kuragamo buno nguko ngaho batwitereho bari kuduhereza akazi. Kugeza ubu muri pariki ya Gishwati Mukura iri mu byanya bikomye, ku ruhande rw'ihuriro ry'urubyiruko Rwanda Mob Network, Iradukunda Prosperi, umuyobozi w'uyu muryango, avuga ko icyo bagamije ari ugushishikariza abaturage baturiye ibi byanya bikomye kugira uruhare mu kubibungabunga. Rero kuva icyo gihe hashyirwaho iyo komite nk'uko nabivuze kuri za nshingano za gahunda ya Mob Program, ni ukongera ubumenyi kuri wa muturage uturiye by'umwihariko ibyo byanya birinzwe, kumva ko agomba kubanira ibyo bimukikije mu buryo butanga umusaruro. Ku ruhande rwa komisiyo y'igihugu ikorana na UNESCO, Dominique Mvunabandi, umuyobozi w'ubumenyi n'ikoranabuhanga muri iyi komisiyo, avuga ko kuba urubyiruko rwarahisemo kuba ku ruhembe rw'imbere mu kubungabunga ibirunga ndetse na parike ya Gishwati na Mukura biri mu byanya bikomye ku isi, ari inzira nziza yo kutazatuma bihungabana. Impamvu urubyiruko rw'u Rwanda rugomba kwibandwaho nibo bazaragizwa ibi ngibi, kuko icyo bita iterambere rirambye rishingira ku uhari, ariko rikariba n'uzabahari mu gihe kiri imbere, uburyo uzaba udahari. Bivuga rero ko iyo utangiye kumusobanurira akamaro k'ino parike mu gutanga umwuka mwiza, mu guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, mu guteza imbere abaturage baturiye, bituma byumva akaba icyo nita umwenegihugu mwiza usobanukiwe n'impamvu bagomba kubungabunga umutungo kamere muri rusange. Muri rusange muri parike yose ya Gishwati Mukura ifite ubuso bungana na hegitari 300, ni mu gihe igice cya Gishwati cyo gifite hegitari 1570. Umuhoza Honore, Flash TV, muri parike ya Gishwati ho mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda.